ese wowe ufite inka nzima zikaribwa n'inka z'umwaku, urumva wowe utabugize umwaku? waba ugize inyatsi. ukaba uri kumwe n'umuntu mwatikanije akeza, wenda atari ikirumbo cy'umwaka umwe cyangwa cy'igihembwe, agahora uwo muntu agahora arumbya buri gihe, agahorana inzara, kandi abo bahinganye bose bagahora beza. none se ubwo iyo mirima ntibiroze? nabaga mfite umuhashya, inyatsi nkayihashya, hanyuma ndababwira n'indi nyatsi ahantu ituruka, kandi ndababwira n'umuti w'izo nyatsi zombi. umuti urahari rwose. ngiye kubasuhuza mbifuriza umugisha ndetse no kugira amahoro y'Imana, by'umwihariko abantu mukunze kudukurikirana cyangwa se abantu musanzwe mukurikirana ibiganiro byacu. ni iby'igiciro kandi ni byiza ko tuganira hamwe, tukungurana ibitekerezo ndetse tukanubakana. ngira ngo iyo tuganira n'abantu bakuru cyangwa se n'abandi bantu bagiye batandukanye bo hirya no hino, niko tugenda turushaho kunguka ndetse no kumenya, ariko by'umwihariko kumenya Imana. rero ngira ngo uyu munsi biraza kuba ari byiza cyane. hari ingingo tugiye kuganiraho, kandi iyo ngingo ngira ngo abantu benshi rwose murayizi cyane. waba ujya utekereza ku bintu byitwa ngo inyatsi, ngo umuntu ngo yashatse amafaranga ngo ararundarunda, ngo ariko ngo reka ngo ntacyo yamumariye, undi nawe ngo arakora ngo ariko ngo ntamenye iyo bijya, undi nawe ngo abayeho mu buzima ngo ariko ngo ntazi ngo amafaranga. yes, ibintu nk'ibyo ngibyo mwibaza, ese ubundi inyatsi ibaho? ese ubundi inyatsi ibaho gute? ese abantu basenga Imana barwana nayo gute? ese nabo bajya bahura nayo? ese ubundi inyatsi ni umuvumo, ni umwaku, ni amarozi? ese ivurwa na gakondo, ivurwa no gukora nta masengesho, ni inama, ni ibiki? ngira ngo uyu munsi mu kiganiro cyacu nibyo tugiye kwibandaho. ngira ngo turi kumwe n'abantu bakuze, ngira ngo niba muri kubibona no kuri kamera murabona ko ari abantu bakuze, baracyanifashisha andi maso kugira ngo babashe kureba neza. murabona ko imyaka iba yagiye, ariko mbere y'uko dutangira wenda twibwirana cyangwa se tunababaza n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye kuri iyo ngingo, ndagira ngo kuko ari ikiganiro twahariye umwanya mwiza wo guhugura abantu b'Imana ndetse no kubasengera no kugira ngo abantu barusheho kunguka, turatangira n'ubundi dusenga. ndaza gusaba uriya mubyeyi mbere y'uko tuza no kumubaza byinshi, ariko abanza dusengera Imana mu mwanya mutoya. turagize Imana kugira ngo iki kiganiro cyacu kibe ikiganiro cyiza kandi kiyobowe n'umwuka wera w'Imana. ni karibu no kugira ngo dusengane Imana. mwami Imana yacu, uri Imana yatumenye kera tutarabaho, uri Imana yadukunze tutakuzi, uri Imana yatanze umwana wa Yesu Kristo ku musaraba Igorogota, aradupfira reshasi krerebe desekire de kugira ngo dukire. turagushimye rero, haleluya. kandi nukuri tujya dusaba ngo tubabarire ibyaha, ukabitubabarira, natwe tukumva imitima yacu iratuje. iyo umuntu afite ibyaha ntabasha kugira umutima muzima, aba yumva ahangayitse, aba yumva afite ibibazo, ariko iyo umuntu ageze imbere yawe umubera igisubizo cy'ibibazo byose, maze agatuza umutima, akumva kuri kumwe nawe, icyubahiro cyo ko nta muzagisangira. none akanya nk'aka rero komeza kubana natwe, komeza kudufasha. abatwumva bose Mana ubagirire neza, ni ukuri ari abatureba ari n'abatatureba Mana, abo bose ubagire neza, ubahe umugisha uturutse ahera hawe, ubandike mu gitabo cy'ubugingo, kuko iyo umuntu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo nibyo bimujyana mu ijuru. uri Imana twiringiye, ntabwo tuba tukiriho, tuba twaribagiranye, ariko turiho kubw'ubuntu bwawe. ngaho bana natwe rero udufashe, uturengere, utugire neza Mana, natwe tuba duhora tugushima iteka, dusabye twizeye mu izina ryawe Yesu, amen. bakunzi bacu, murumva ko twinjiye mu mwanya mwiza ariko no mu buryo bw'umwuka. ngira ngo ririya sengesho urumva ko ni isengesho ryiza cyane kandi ritwibutsa ku mpande zose uko kera twari turi, uko twaje guhindurwa na Yesu Kristo, ndetse n'uyu munsi uko turi. kandi burya asoje ku kintu cyiza cyane cyo kwibuka n'igihugu cyacu ndetse n'ibindi bihugu biri mu ntambara, niko abakristo bose bagakwiye kubaho. mbahaye ikaze mu kiganiro rero. ndi mu rugo kwa Gasago Pascal, ntago ngira ngo ndavuga byinshi cyane, ahubwo tugiye guhita twinjira mu kiganiro. mumeze mute muze? turashima Imana nk'uko mubibona, nk'uko tubibona. yes, ndabona mumeze neza, by'umwihariko mwambaye neza. umukecuru namwe ni amahoro? muri aho
yes turaza kugerageza gukoresha ngira ntijwi rinini ahari kugira ngo tuze kumvikana n'abantu. Uyu munsi nanjye meze neza ntacyo bitwaye, ariko umuntu utarakanda subscribe by'umwihariko kuri ino YouTube channel yacu, wabanza ugakanda subscribe kandi ukajya ukunda n'ibiganiro byacu. Niba ari n'igitekerezo mwatugezaho wifuza ko tuzakuganiriza cyangwa se twabasengera, nabyo hariho na nimero ya telefone mwaza kwandikaho message, hanyuma mukazatumenyesha. Imana izarushaho kubaha umugisha. Ngira ngo uyu munsi tugiye kuganira ikintu gisa nkaho gikomeye. Niko bimeze. Nigeze kumva bikomozaho uvuga ku kintu cyitwa inyatsi. Nashatse ko tuganira ku kintu cyitwa inyatsi. Yango abantu benshi ntabwo baravugaho rumwe kimwe n'abandi bose ku bintu bijyanye n'inyatsi, ariko nagize ngo tuze kwifashisha. Navuze ni reka nze ndebe muzehe, ndabona ibitabo wabizanye by'umwihariko harimo na Bibiliya. Ese inyatsi na Bibiliya igiye ivugaho se? Harimo abantu bagiye bahura n'inyatsi dusanga muri Bibiliya. Okay, ngira ngo rero biroroshye cyane. Tugiye kugendera ku buzima by'umwihariko bwa Gasago, cyangwa se kuri icyo twakita ngo experience. Ku myaka burya ntabwo umuntu aba akuriye ubusa, burya abakuze, kuko hari ibintu byinshi aba yarahuye nabyo, hari ibintu aba yarabonye, hari n'ibyo aba yarakoze. Agiye kudufasha muri make kugira ngo dusobanukirwe neza ku kintu cyitwa inyatsi, uburyo ki umuntu yayirinda, niba ari yirindwa, cyangwa se uburyo ki umuntu wahuye n'inyatsi ubufasha ashobora kumuha. Uyu munsi ngira ngo nibyo tugiye kuganiraho by'umwihariko, turi kumwe na Gasago ndetse n'umufasha wiwe. Ongera ubibutse izina ryawe kubera ko ari ryiza, ngewe bijya bingora kurivuga. Amazina yanjye nitwa Umwiza Ararangwa Veneranda. Umwiza Ararangwa Veneranda. Yes, nuko rero ngira ngo turahera kuri Gasago. Nushaka mikrofone yifate, tugiye guhera kuri we by'umwihariko tuganirize, tunyuriremo muri makeya ku bintu byitwa inyatsi. Nabuze uburyo kindaza kugenda mbikubazamo, kuko abantu benshi bahura n'inyatsi mu buryo butandukanye. Hari n'abantu batamenya ko inyatsi ariyo. Ubundi ubusanzwe inyatsi ni iki? Inyatsi ubundi ibaho, nubwo abantu bamwe batabyumva kimwe. Ni kimwe n'ikintu bita umwaku. Ubundi urebye inyatsi mu kinyarwanda kindi ni umwaku. Hanyuma waganira n'abantu benshi nabo bakavuga bati n'umwaku ntabwo ubaho. Ariko umwaku ubaho. Tugenda tubisanga mu ngero Bibiliya itwereka. Umwaku utabaho ntabwo byaba byanditse muri Bibiliya. Hanyuma rero buriya inyatsi ni indwara ivurwa igakira, ariko biterwa n'uko umuntu yubahirije amabwiriza yo kwirinda. Kuko ubundi inyatsi mu kinyarwanda cyumvikana ni ukwakwa. Niyo mpamvu natangiye mbabwira ngo ni umwaku, ni ukwakwa ibyo wari ufite, kandi bikagenda mu buryo ubona budasobanutse, bigenda bica mu myanya y'intoki, cyangwa bikanagaragarira abantu bakabivuga. Ahubwo rimwe na rimwe ugasanga abantu bavuga bati niwe ubyiteye, ariko burya nta muntu ubyitera, ahubwo haba hari impamvu itera icyo kintu. Inyatsi rero ni ukwakwa ibyo wari ufite. Nibwo wumva abantu bavuga bati yahuye n'amaherere. Ni ikinyarwanda mba nkoresheje cyumvikana mu banyarwanda. Cyangwa bati yahuye n'amakozere, yahuye n'uruva gusenya, ni ibintu nk'ibyo. Noneho rero turebe neza, ese inyatsi umwaku ni iki? Abantu bamwe wumva batabivugaho rumwe, bamwe bati ntabwo bibaho, ariko nge nabahamiriza ko bibaho, kuko mu bunararibonye wahoze ubivuga. Hari ibyo nagiye mbona ndaza kubibaganiriza. Reka tubanze turebe ijambo ry'Imana muri Bibiliya mu gitabo cy'Itangiriro. Sinzi niba uri budusomere. Igitabo cy'Itangiriro. Mu bice 41. Kanze nifashishe. Duhere ku murongo wa 4. Itangiriro mu bice 41. Turebe umurongo wa 4, twumve icyo hatubwira ku bijyanye n'umwaka. 41. Umurongo wa 4. Wa 4. Ngiye kuri Bibiliya mfite mo hano, iyi verisiyo iravuga ngo za nka z'umwaku zinanutse. Inka z'umwaku zinanutse zirya za zindi z'igikundiro zibyibushye. Zirya inka z'igikundiro kandi zibyibushye. Uko ari 7. Uko zari 7. Farawo aribambura. Urakoze cyane. Izo zari inzozi za Farawo agize iyerekwa, abona inka ariko z'umwaku. Niyo mpamvu byanditse muri Bibiliya. Reka twongere gato dusunike ku murongo wa 21 kugira ngo twihutishe ikiganiro twumve. Ngo zimaze kuzirya ntiwamenya yuko
ziziriye. aho ni ku murongo wa 21 simbuka. Ehe. 21. Reka izo nka zinanutse z'umwaku, za nka z'umwaku nanone zirya za nka zibyibushye, zarongeye zirya za nka zibyibushye, zabanje uko ari indwi, uko zari zirindwi. urumva umwaka utabaho ntago uba wanditse hano. Farawo niyerekwa ni inzozi yagize. Izi ni inzozi ze zaje gusobanurwa na Yosefu, turaza kubigeraho. Reka tubanze tuganire kwari kugira ngo tubanze twumve neza ko iyo bavuga umwaku ubaho. Izo nka zari umwaku, zari inka nzima. Byumvikane ko hari ikintu yarabonye kandi gikomeye, bivuga ngo yarahishuriwe ibintu bizaba. Abona inka z'umwaku ziri inka nzima. Ese wowe ufite inka nzima zikaribwa n'inka z'umwaku, urumva wowe utabugize umwaku? Waba ugize inyatsi kubera ko ubuze ibyawe, watswe ibyawe ku kibazo. Farawo yaragize ikibazo kidasobanutse, niyo mpamvu yifashishije abanyabwenge n'abahanga n'abahanuzi. Izo nzozi zasobanuwe na Yosefu. Noneho rero twari turi kuganira, ese koko umwaku ubaho? Umwaku ubaho kuko na Farawo yarabyiboneye, ndetse byandikwa mu ijambo ry'Imana yuko umwaku ubaho. Ni nayo mpamvu ziriya nka zaje zirya izindi. Nari ndikubwira rero ngo ni indwara ivurwa igakira. Reka twongere dusome mu ijambo ry'Imana. Turebe muri Yobu mu gice cya mbere. Turebe ibyabaye kuri Yobu. Nakubwiye ngo ni ibintu by'amanzaganya, ni amakozere, ni amaherere bigwirira umuntu. Ibintu bikaguca mu myanya y'intoki, utari bukumire, utari butabazi, uretse Imana yonyine. Yobu igice cya mbere. Duhere ku murongo wa mbere. Tukiganira nagira ngo turebe kuri Yobu. Ariko nagira ngo mbwire ngo inyatsi ni indwara ivurwa igakira. Ndaza kubereka umuti w'inyatsi, ariko si mbere ku muti, ahubwo ndabereka n'impamvu naho iyo ndwara ituruka. Iyo ndwara ituruka mu buryo bubiri, ndaza kuhabereka. Reka tubanze dusome ijambo ry'Imana muri Yobu mu gice cya mbere. Dusome ku murongo wa 20 tugeze ku wa 22. Umurongo wa 20 uravuga ngo, ngira ngo na mukecuru nizere ko tukiri kumwe, turi kubigenderamo neza. Aravuga ngo maze Yobu ahera ko arahaguruka, ashishimura umwitero we, arimoza, ariyogoshesha, yimaraho umusatsi. Niko kwimoza. Yikubita hasi arasenga ati, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye, kandi ni nawe ubijyanye. Ni ukuvuga ngo yarahuye n'inyatsi, ariko Yobu kuko yari yaramenye Imana, akomera ku Mana, arayegera cyane, aravuga ngo n'ubundi byari byayo, reka jyewe nikomeze, kuko yarazi ko Imana ishobora byose kandi ko Imana ibonerwamo byose. Reka dusome muri Yobu mu bice 31, dusome ku murongo wa 6. Reka twongere turebe ibice 31 bya Yobu. Yego. Umurongo wa 6. Umurongo wa 6 uravuga ngo, henga mpimirwe ku minzani ireshya. Henga mpimirwe ku minzani ireshya, iringaniye, kugira ngo Imana imenye gutungana kwanjye. Urakoze cyane. Nagira ngo nkubwire ngo Yobu yarahuye na ya nyatsi. Abantu benshi murabizi Yobu habayeho kwamburwa ibyo yari afite, apfusha abana, apfusha amatungo, apfusha ingamiya, umuryango urahungabana kugeza ku buzima bwe. Ariko Yobu ntabwo yigeze atekereza cyane ngo ajye kure cyane ashakisha izindi nzira z'umuti w'iyo nyatsi, ahubwo yikomeje ku Mana. Niho nahoze nkubwira ngo inyatsi yinjira mu buryo bubiri. Ni ukuvuga ngo ni virusi ebyiri. Turaza gusanga hashobora gushamikiraho utundi tuntu, ariko imbaraga zinjirira ahantu habiri. Iya mbere ituruka ku Mana, inyatsi ya mbere. Ku Mana. Nk'iyateye kwa Yobu, yari iturutse ku Mana. Niyo mpamvu Yobu yikomeje ku Mana, aravuga ngo byose niyo yabimpaye, kandi naje nambaye ubusa nzasubira nayo. Yobu rero abona ko inyatsi yaturutse ku Mana, arazibukira, ntiyinjira mu bindi bintu ngo ajye gushakisha izindi nzira yayikemuriramo, ntiyashakisha indi miti.
indi miti yikomeza ku mana. Nababwiye ngo none se wagira ngo gende bukurangire, nanjye ndabarangira umuti mwihangane, umuti urahari. Nababwiye ngo ni indwara ivurwa igakira. Hanyuma Yobu aravuga ati menye neza ko ari igipimo Imana igiye kumpimaho. Inyatsi ya mbere reka mbabwire ngo ituruka ku Mana. Imana ibigushakaho iki rero? Icya mbere ndavuga ku ngingo ebyiri. Icya mbere, Imana ibigushakaho kugupima kwizera kwawe kubw'umuhamagaro wawe. Niba waramenye Imana ugomba guhura n'ibigeragezo cyangwa se igipimo. Yobu wahise abimenya ko ari umunzani. Nawe ufite inyatsi ushobora kuba iyawe yaraturutse ku Mana. Reba neza nk'uko Yobu yabirebye amenya ko ari igipimo, hari icyo Imana ibigushakaho rero. Yobu yinjira ku gipimo arabireba ngo reka mpimirwe ku minzani ireshya. Iby'uko yari yabuze ibintu nabibabwiyeho. Iyo ushatse kubireba neza ubisanga nyine muri Yobu mu gice cya mbere. Hanyuma hariya tugeze mu gice cya 31 naho yari arimo yikomeza ku Mana avuga ati ndabizi ko iki ari igipimo cyanjye. Hanyuma rero inyatsi ituruka ku Mana iza ari igipimo. Ikindi cya kabiri ari iy'umuhamagaro. Ni ibintu bibiri nshaka kuvugaho ku nyatsi ituruka ku Mana. Hanyuma ndababwira n'indi nyatsi ahantu ituruka, kandi ndababwira n'umuti w'izo nyatsi zombi. Umuti urahari rwose. Noneho iyo ari umuhamagaro, Imana ishaka kuguhamagara kugira ngo uyikorere, hari ibyo ibanza kukubuza no kugutesha, kuko uba ushaka guhugira mu bintu nayo ikagushaka mu murimo wayo. Ibyo nabyo bikuzanira inyatsi kubera ko Imana ibiguhamagara wowe ntubyumve neza. Ni nayo nyatsi mwigeze gusanga ku witwa Yona. Witwa Yona Imana imuhamagara ngo ajye kuburira Abinenewe, hanyuma wakajya guhungira Tarushishi. Yateje inyatsi abo bari kumwe mu bwato, nawe ubwatiretse. Ni naho bamwe bamubajije batari ko Yona, ko tubona wisinziririye utitaye ku bibazo duhura nabyo, umuraba mu nyanja wabaye mwinshi, byagenze bite? Aravuga ati jewe ndabizi neza. Bamubajije ngo uri muntu ki? Aravuga ati genda umuheburayo kandi nubaha Imana yo mu ijuru. Yavuga ko ayubaha kandi yayisuzuguye, yamutumye Nenewe, we arahunza agiye Tarushishi yanga kujya mu muhamagara Imana imushakamo. Nibwo byabaye ngombwa ko ibateza umuraba. Cyakora babwiza ukuri, aravuga ati uwo muraba n'igihe ubateje ni munterure mu njugunye mu nyanja, inyanja irabaturiza. Yarazi neza umuhamagaro we. Nawe ukwiriye kumenya neza umuhamagaro wawe, ukamenya icyo Imana igushakaho. Nugendera mu muhamagaro wawe ntabwo uzahura n'inyatsi. Niwemera umuhamagaro w'Imana ntabwo uzahura n'inyatsi. Noneho rero iyo ni inyatsi ituruka ku muhamagaro. Ngira ngo wenda twatirimo dusobanura inyatsi nibi nabaho, ndetse n'inyatsi ibice byazo cyangwa se ubwoko bwazo buzigize. Iyo ngiyo tubonye ko ari inyatsi. Iyo ni inyatsi ya mbere ituruka ku Mana, ku muhamagaro cyangwa se ituruka ku Mana, bitewe n'umuhamagaro. Yego. Cyangwa bitewe n'igipimo Imana ishaka kugupimaho, kugira ngo irebe ko imbuto yabibye muri wowe zifite ireme. Ngira ngo abantu badukurikiye rero, ngira ngo mugende mubyandika, ngira kugenda nandika ahantu kugira ngo muze kubasha kubisobanukirwa neza. Tujye kureba ku yindi nyatsi noneho ikurikiraho. Iyo ngiyo turayisobanukirwa. Hanyuma iya kabiri ni indi nyatsi. Ndayivuga maze kubabwira cyane cyane iby'Imana yankoreye ku buhamya bwanjye. Aho byabihuriye n'inyatsi ariko. Nibyo nshaka kuvuga. Kubera ko na mbere yose natangaga umuti w'inyatsi ntarakizwa. Ubwo bishatse bago noneho twaje kwa muganga w'inyatsi. Umuti w'inyatsi narawutangaga ntarakizwa, ariko icyo gihe wari umuti w'umuvugutano. Hanyuma uyu munsi ndi bubaho undi muti Imana yampaye, ngomba guha abizera ndetse n'abatizera, kugira ngo nabo bamenye ko hari umuti w'abizera nabo bibasaba kwizera. Ngira ngo ntabwo none nahita mbibwira abantu ngo babwire kuri uwo muti watangaga, ahubwo ugiye kutunyuriramo, wenda turaza kuwugeraho. Wenda tunamenye ko kwese niba uwo muti n'uburyo ki wakoragamo. Ngira ngo ntacyo tunyuremo muri kino gice, hanyuma twumve no muri Imana yagukoreye. Ubwo nicyo tujye twita ngo ni ubuhamya, ariko cyane cyane dusa nkaho twinjira muri icyo kintu cyitwa inyatsi by'umwihariko, turebe uko byifashe. Nshaka kugira ngo mbasobanurire mumenye imbaraga z'inyatsi n'uburyo Imana yamfashemo, kugira ngo wumve ko ibintu nkubwira mbisobanukiwe. Jewe Imana yamfashe n'ubundi umuti w'inyatsi narawutangaga, ndetse ngatanga n'umuti w'ishawa kugira ngo inyatsi zihunge.
nabaga rero muri icyo gihe nabaga mfite imbaraga ndi gukorana nazo ari iz'abantu bari kwiringira bamwe bataramenya Imana. Ubundi Imana yamfashe ngeze ahantu ho gukubitisha abantu inkuba, kandi nari iwacu twari dutunze ingwe, twari dutunze inzoka. Nagira ngo nkubwire ko ibintu nkubwira bifite aho bituruka, twari tuzoroye, twari dutunze. Wenda umuntu ushobora kumva mwari mubitunze, wenda akagira ngo byari nk'ibishushanyo, wenda akaba ari nk'igifoto cy'ingwe mwari mufite. Ingwe nyangwe, iwacu hari ingwe ebyiri, twari dufite imiti myinshi. Noneho ku ruhande rwanjye nari ngezaho kumanura inkuba, izuba riva. Hanyuma ibi wumva bavuga byo gukubitisha abantu inkuba bibaho, ni imbaraga ni imyuka. Ubundi inkuba ni imyuka, ni umwuka wo mu kirere n'umwuka w'ikuzimu. Iyo tekinike yo guhuza umwuka wo mu kirere n'uw'ikuzimu nari nayigezeho, bikabyara inkuba. Hanyuma nari ngeze ahantu Yesu ajya kumfata, nari ngeze ahantu nshobora gufunga ibitsina by'abagore n'abakobwa cyangwa bikajya ku gahanga. Hanyuma ku muti w'inyatsi nabaga mfite ikintu bita imfurafuzi, nkagira impiyahizi, nagiraga umwanzuranya, nagiraga akamaramahano, nabaga mfite ibintu byinshi by'ibyatsi cyangwa ibikomero, nabaga mfite umuturirwa, nagiraga irenza munsi. Iyo yose ni imiti se? Ibyo ni imiti gakondo, ariko ibyo byose nagira ngo nkubwire ko inyatsi n'ubundi nayikoragaho rikaka. Ubwo hari nko mu wuhe mwaka nibo byibuka? Ni kera, ubwo se ko nakirijwe muri za 90, ubwo urumva ni muri za 80 na za 70 na za 70 gutyo muri icyo gihe. Hanyuma rero ubwo ngubwo nagira ngo nkubwire ngo nabaga mfite ibyo bintu byose, nabaga mfite iyo miti. Hanyuma n'uyishaka nkayimuhaho, nabaga mfite umuhashya, inyatsi nkayihashya. Nabaga mfite igeruza nkayigeruza. Nakoraga inyatsi rikaka. Wenda ntabwo biri butworohere ko tukubaza ngo wenda ugenda ucaho muri makeya kuri iyo miti, ariko umuntu wabaga ufite inyatsi, wenda reka duse nk'aho dusubira inyuma ho gatoya, kuko wabivuyemo ntabwo kibibarizwamo cyane, ariko biroroshye cyane ko umuntu yasa nk'aho abyibuka. Ibibazo by'abantu wajyaga wakira kenshi byerekeye inyatsi byabaga bimeze gute? Hari wenda wasanga hari n'umuntu mugano ushobora kuba afite n'inyatsi atazi inyatsi ni iki. Umuntu wazaga kuri wowe avuga ngo afite icyo kibazo, yazaga kubwira gute, yazaga gutakira gute, yazaga gusaba ubuvuzi gute? Mbega asa nkaho dusobanura muri makeya. Inyatsi ni kumwe nahoze mbivuga, ariko noneho mbisobanuyeho, ni ugukora bikanga, ukagerageza ibyo ufite ahubwo bikaguca mu myanya y'intoki. Ariho nahoze mvuga ngo ndaza kubivuga mu kindi gice. Ni ukuvuga ngo urakora ibyo ukoze ntumenye iyo binyuze, ugahembwa ibyo uhembwe ntumenye iyo binyuze. Intego washakaga kugeraho ntuyigereho. Umwaka ukaza, hakaza uwa kabiri, hakaza uwa gatatu, ukora bica hirya bica hino. Ayo ufashe hazamo ubujura, ayo ushyikiriye hakazamo abambuzi, ayo ushyikiriye biguca mu myanya y'intoki, byose bikagenda ntumenye uko bigenze, ntumenye aho binyuze. Iyo rero niyo nyatsi. Ikintu ushatse gukora cyose ntukigereho, umugambi wawe ntuwusohoze, ugakora ukavunika ukiyuha kuya, ariko ntutere imbere. N'ibyo wari ufite bikagenda ubireba. Hari inyatsi itungurana mu byo umuntu yari afite bikagenda bireba. Hari n'ukora kuva yavuka akazarinda ahenuka nta kintu arageraho, haba harimo inyatsi. Yes, ubwo nuko abo bantu bazaga, ubwo niho twari turi kuri icyo gice bazaga rero bafite ibibazo bimeze gutyo, akavuga ati genda kora, ndacuruza, ndahinga. Erega burya no guhinga habamo inyatsi. Uretse ko byose nyine nibyo nahoze mbabwira, n'abahinzi turaza kubigeraho mu gace ka kabiri. Urahinga, abarozi bakabiroga. Mu murima nabwo baraharoga? Imirima barayiroga cyane. N'ibyo wahinze bakabiroga, wahinga ukihinga, twabyitaga ngo ni ukwihinga. Abo kandi akabaza umukecuru, mumwegereze mikrofone. Mukecuru, imirima barayiroga? Barayiroga. Dusobanurireho gatoya uburyo ki abantu baroga imirima. Barayiroga bikagenda? Nubwo je nigeze ndoga, ariko hari abantu bahinga, ugahingana ugafumbira, ukaba uri kumwe n'umuntu mwatikanije akeza, wenda atari ikirumbo cy'umwaka umwe cyangwa cy'igihembwe, agahora uwo muntu agahora arumbya buri gihe, agahorana inzara, kandi abo bahinganye bose bagahora beza.
none se ubwo iyo mirima ntibiroze agenda abizi cyane buriya kubera ko naciye mu rwego rw'abarozi ibyo ndabizi n'ibintu umuntu ashyira mu murima wawe ntibyere ndabizi. nagiraga ngo wenda n'ikibazo cy'uko bitabaho oya bibaho umuntu akarumbya atari uko igihembwe cyose cyarumbye ahubwo hakarumba mu mirima wawe wenyine imirima y'abandi kera. iyindi muturage mwari mfite ibintu ntikira mu murima wawe ukajya uhinga ukihinga ibyo nabyo ndabizi. iyo ni inyatsi rero ku uwo muhinzi nabaga amuteje inyatsi yatejwe n'undi urumva njyewe nagiraga ibintu byinshi nagiraga uruhu rw'inturo se tuvuge ngo ibana n'ubumuga bwo kutareba ntekereza ko bwari inyamaswa ni impumyi kereka wenda umuntu ni wo nabaga ndufite nkagira ikindi biti imfurafuzi nkagira impiyahizi. ese icyo kintu urumva ngishyize mu murima wawe wabona iki? hanyuma rero urumva nabaga mfite intabonwa ni ibintu bikomeye ntabwo nabivuga nk'aha sinabyo ngamije. ndagira ngo nkubwire ko icyo ndi bukubwire gifite umumaro kurenza ibi ngibi kuko nabiretse maze kubona ko hari ikindi gifite umumaro kurenza ibi. yes ngira ngo niyo mpamvu twagiye tubikomozaho abakunzi bacu ngira ngo wenda muze gukomeza mugenda mukurikira impamvu turi gukomoza kuri ibi bintu. hari igihe abantu bavuga ibintu wenda tukumva ni ibintu by'ibiganiro cyangwa se ni ibintu by'ibipindi nk'uko musigaye mubibona no kuri za YouTube n'ahandi henshi ariko turi guca mu mateka. burya n'umuntu yajya gukira indwara arayirata. hari uburyo bumwe ibintu bijya bivugwamo kandi bikaba byiza cyane. niyo mpamvu nimwumva tubinyuramo gusa ntugire ikibazo. hari n'ibyo uri kuvuga nge nkumva ni n'ubwa mbere n'iryo jambo ryumvishe wenda sinaye nta naho nabikura cyangwa nabishakira. abantu benshi bo mu iki kinyejana wenda ntibabizi ariko ngira ngo biraza iyo wahuye n'umuntu wanyuze mu bintu akabicamo nk'uko nguko bibasha gutuma n'ibisobanuro duha bitubasha kubyumva. twinjiye gatoya rero muri icyo gihe cyose urumva twamaze kubona ko hari umuntu waje arakubwira ko afite inyatsi arahinga ntiyeze. harya ubundi bwoko bw'inyatsi nabwo wenda kugira ngo tuvire inyuma rimwe nabwo waba tunyuriramo. iyo nari nyibagije mukecuru kuko numvaga ntayumva neza yo mu murima. wenda izindi wari kuvuga ni nk'izihe? urakoze cyane. iyo nyatsi maze kuvuga ya mbere twavuze ko ituruka ku Mana inshuro nyinshi ituruka iba ku bakozi b'Imana ku bantu bizera Yesu Kristo. hanyuma ikaba no ku muntu Imana ishaka guhamagara yaba ari umukozi wayo hari ikimushakaho yaba n'utarayimenya ari umuhamagaro kugira ngo ayikorere. hanyuma inyatsi ngiye kukubwira ya kabiri ariyo nababwiraga ko ifite ingingo nyinshi yo turabiganiraho nabyo akanya nikadukundira. yo ituruka muri karande ni ukuvuga ngo mu miryango yacu ni inyatsi ya za karande. iyo yo rero igira imbaraga zidasanzwe kubera ko iba ifite aho ikomoka kandi hakomeye. iyo ya karande rero reka tubanze dusome Bibiliya mu Befeso. ongera udusomere Abefeso 6:12. aho naho tugiye gusangamo inyatsi. soma turumva iki ijambo ry'Imana ribitubwiraho. Efeso 6:12. nanjye ndasoma mu Kuva 34. Efeso 6:32. Efeso 6:12. 12 haravuga ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri. ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere. reka turebe mu Kuva Kuva 34:13 niba wananze kuhagera. aravuga ngo 13 ahubwo muzasenye ibicaniro byabo mutembagaze inkingi z'amabuye bubatse muteme kandi mutsinde ibishushanyo bya Ashera babaje. kuko udakwiriye kugira indi mana yose usenga. kubera ko udakwiriye kugira indi mana yose usenga. kuko Uwiteka witwa ufuha ari Imana ifuha. kuko Uwiteka witwa ari Imana ifuha. reka dusome mu Gutegeka kwa kabiri. mu Gutegeka kwa 2:12.
umurongo wa mbere tugeze ku wa gatatu, hanyuma ndabasobanurira neza tumaze kumva ako kantu. haravuga gutya ngo mu gutegeka kwa kabiri cyangwa se ivugurura amategeko igice cya 12 umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu, ntimuzabure gusenya ahantu hose. Aya niyo mategeko n'amateka mukwiriye kuzitondera. Aya niyo mategeko n'amateka mukwiriye kuzitondera mu gihugu Uwiteka Imana y'abasekuruza banyu ibahaye. Mu gihugu Uwiteka Imana y'abasekuruza wanyu ibahaye guhindura. Muzajye muyitondera igihe cyose muzabaho mu isi. Aya mategeko muzajye muyitondera igihe cyose muzabaho mu isi. Ntimuzabure gusenya ahantu hose amahanga muhindura yakoreraga imana zayo. Amahanga muhindura cyangwa abo mubwiriza bajyaga bakorera imana zabo, aho ku misozi miremire no ku migufi, ariko misozi miremire no ku misozi migufi, ari munsi y'ibiti, munsi y'igiti kibisi cyose, ari munsi y'ibiti cyangwa igiti kibisi cyose. Kandi muzasenye ibicaniro byabo, muhombagure inkingi z'amabuye bubatse. Muhombagure inkingi z'amabuye bubatse. Mutwike ibishushanyo babaje bya Shera. Muteme mutsinde ibishushanyo babaje by'imana zabo zindi. Muzarimbura amazina yazo amazina y'izo mana akurwe aho hantu. Aho rero ni hamwe muri karande narindimo mbabwira ko ariho indi nyatsi ituruka. Bivuga ngo hari ibicaniro byubatswe kera dusabwa gusenya. Ni nayo mpamvu muri iki gihe cya none umuntu wese arwana. Mu Befeso hariya mu bice 6, Efeso 6 ku murongo wa 12 niho Pawulo yavuze ngo kuko tudakirana n'abafite umubiri n'amaraso, ahubwo dukirana n'imyuka mibi. Iyo myuka mibi niyo iri mu bicaniro basogokuruza wacu bagiye bubaka, niyo iri muri izo mbaraga zo muri ibyo bicaniro. Iyo myuka dukirana nayo niteza inyatsi abizera Imana mu gihe cya none n'abatizera, kuko nubundi ibyo bicaniro ntibabishenye, nta nubwo babitambiraho imana z'abasekuruza. Urabona bijyanye n'igihe tugezemo mu gihugu cyacu, urebye Abanyarwanda kera twagiraga imana z'abasogokuruza, arizo twakoraga ibintu byitwaga kubandwa no kubandisha. Habagamo za Ryangombe, hakabamo za Binego. Inteko y'Imandwa nigeze kuyibamo, habaga hari Binego, hari Ryangombe, habaga harimo Nyabirungu, harimo Kagoro, habaga harimo inteko yabaga yuzuye ifite abayigize. Hanyuma hakaba n'ibyo dusaba byabaga ari ibicaniro. Iyo twabaga tugiye rero mu Mandwa, ni cya giti Bibiliya itubwiye ngo kibisi, hari igiti twajyaga munsi cyitwaga umurinzi, aricyo bita umurinzi wa Ryangombe. Ni nayo mpamvu uzajya usanga mu mateka niwumva nk'inanga ya Ryangombe na Nyiraryangombe, igiti cyamufashe cy'umuko nicyo cyiswe umurinzi. Imbogo imuteruye iramusimbiza, imutera mu giti cyitwa umuko, hanyuma bavuga ko wari wo murinzi wa Ryangombe. Icyo giti cyabaga giteye ahantu ku gikari cyangwa ku rugo rwugiye kubandwa no kubandisha. Hanyuma rero hakaba igicaniro, icyo gicaniro n'ikimandwa zatambiragaho ibitambo. Hanyuma rero nibyo dusomye muri Bibiliya, bivuga ngo Bibiliya iradusobanurira ko twagombaga gusenya ibyo bicaniro. Hari abantu rero binjiye mu itorero ry'Imana ariko batashenye ibicaniro by'iwabo. Hari abantu bari kubyiruka bagasanga iwabo nta nabahari. Muzi akaga kaguririye u Rwanda. Hanyuma rero umuntu akabyiruka ariko atazi Imana iwabo batambiraga, akajya mu rusengero ariko hari ibicaniro tashenye. Izo mbaraga nizo turwana nazo. Bamwe baravuga ngo iyo uri muri Kristo Yesu, iyo wamaze kwakira Yesu, ngo ibyo byose ngo ntabwo biba bikigufiteho uruhare. Nibyo koko biba bishize, ariko Pawulo wamaze kubisobanukirwa hari imbaraga tuba turwana nazo. Bibaye birangiye burundu, dore biba bishize Bibiliya itubwira ni ibyaha byacu, ni imirimo yacu mibi twikoreye ubwacu. Ibyo ngibyo biba birangiye, ntabwo Imana yongera kutubaraho urubanza. Tuba tubaye abera imbere y'Imana, ariko bitatubuza kurwana. Niho Pawulo we yageze aravuga ngo ndarwana ariko si nkuhusha. Ngo nkubitana ibipfusi. Aranavuga ngo ndirukanka ariko si nkutazi yonge.
kuko utazi iyo uva ntiwamenya n'iyo ujya. Pawulo yari azi iyo ajya, yari azi n'aho ava. Pawulo yararwanaga, niyo mpamvu yasobanuye ati hari ibyo turwana nabyo, hari imyuka turwana nayo, niyo muri ibyo bicaniro, kuko ibyo bicaniro birimo imbaraga. Basogokuruza n'abasogokuruza wacu hari imana batambiraga, bisabwa ko dusenya ibyo bicaniro, tugatemagura, tukarimbura n'ibyo biti byose batambiragaho izo mana zabo. Yes, ngira ngo sinzi kubera ko iminota yacu yatujyanye, wenda mbere yuko tugira igice cya kabiri cy'iki kiganiro cyo kuza kureba neza by'umwihariko uburyo ki twabonamo umuti w'inyatsi, ngira ngo yari kirimo kudusobanurira neza inkomoko ndetse n'umwanzuro nyirizina wo kugira ngo tubashe kumenya n'amateka no ku buzima yanyuzemo. Rero ngira ngo ku bantu mudukurikiranye, turagira ngo tuze guhita twinjira mu gice cya kabiri cyacu cy'ikiganiro, ariko umuntu utarakanda subscribe, utarakanda like, hanyuma muze kuduha n'ibitekerezo kugira ngo tuzarusheho kujya tugenda tumenya n'ibindi bice cyangwa se n'ibindi biganiro byadufasha ndetse bikatwubaka. Rero ngira ngo twaza kuba tugarutse mu kiganiro cyacu cya kabiri, hanyuma muze gukomeza mukurikirana ibiganiro byacu, turabakunda cyane.